Hello, hello, hello. Nizeye ko mumeze neza, nizere ko aho muherereye hose ibintu birimo biragenda fresh, fresh kabisa. Birashoboka ko ushobora kuba wowe utameze neza aka kanya, ariko ijere, izere wumve ko ejo ugomba kuba umeze fresh. Buri icya mbere ni ukwizera. So uyu rero ni wa mwanya tukabategurira ibiganiro bitandukanye, ariko uno munsi nk'uko ndi kugenda mbagezaho aga content keza gashyashya ko kuba nafata abahanzi b'abanyarwanda nkabagereranya, tukareba ibikorwa byabo, kuko kugeza ubu ngubu Instagram cyangwa se YouTube ni imbuga nkoranyambuga mbaga navuga ngo zikoreshwa cyane mu Rwanda, especially abahanzi bo mu Rwanda. Rero iyo ushaka kureba ibikorwa byabo kenshi hano mu Rwanda, ureba YouTube channel zabo ndetse ukareba na Instagram zabo. Uyu munsi rero turi buze gufata abahanzi babiri, turi buze gufata tukabagereranya, tukareba ibikorwa byabo. N'abahanzi navuga ngo bamaze kubaka izina hano mu Rwanda, bamaze navuga ko kubaka ndetse n'izo mbuga nkoranyambaga ku buryo abakunzi babo babakurikira umunsi ku munsi. Umunsi turafata Ariel Ways, uyu munsi ndetse tuze no gufata umuhanzi kazi bita Bwiza. Aba bahanzi ko ari babiri, navuga ko ari abahanzi bari kugenda bakora ibikorwa bitandukanye, dore ko Ariel Ways minsi ishize aherutse gukora indirimbo nziza cyane, ndetse na Bwiza nawe mu minsi ishize yashyize indirimbo hanze. So uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tuze kureba Instagram zabo, ndetse tuze no kureba YouTube channel zabo, kugira ngo tubanze turebe ese muri aba ngaba ninde urusha undi. Iyo rero tufashe abahanzi nk'aba tukabagereranya, si ukuvuga ko uwarushije undi aba adakora, oya, ahubwo aba ari nko kuba motiva cyangwa se kubaha kuraje kugira ngo bakore. Erega ubuhanzi cyangwa se umu artist agomba gutungwa n'ibyo akora. Rero iyo hari igihe usanga umuhanzi amaze igihe adakora, ugasanga amaze umwaka adakora indirimbo, kibaza se uyu muhanzi aba yarabigize umwuga. Ariko aba bo tugiye kugereranya n'abanzi babigize umwuga, dore ko Ariel Ways nta kindi akora, atunzwe n'umuziki, ndetse na Bwiza navuga ngo uri mu maboko ya lebo ikomeye bita Kikas, nawe akaba ameze neza mu muziki. Yes. Reka duhere kuri uwo bita Ariel Ways. Reka duhere kuri Instagram ya Ariel Ways. Instagram rero ya Ariel Ways kugeza ubu tuvugana ifite 272,000 by'abafollowers, ni ukuvuga ngo ni abantu 272,000 baba bamukurikira umunsi ku munsi. Ni ukuvuga ngo Ariel Ways rero iyo ashyize ifoto cyangwa se video kuri Instagram ye, ntijya ibura hagati y'ibihumbi icumi n'ibihumbi birindwi, ibihumbi icumi ibihumbi bibiri bimukurikira. Urumva ko Instagram ye kabisa irakora. Uyu Ariel Ways rero akaba akurikira we ubwe rero akurikira abantu bangahe? Ariel Ways ubwe akurikira abantu 277. 277 nibo Ariel Ways yahisemo kuba yajya kurikira. Birashoboka ko habamo abamutera abo areberaho nk'icyitegererezo, birashoboka ko haba harimo abo akunda. Abo rero ni 277. Ariel Ways rero
akaba amaze gushira kuri Instagram amafoto cyangwa se video gupostinga amafite post 33. Iyo ngiyo rero ni Instagram ya Ways, urumva ko ari Instagram navuga ikora ashobora no kuyamamariza bo ashobora no kuyibyaza umusaruro ibintu bikagenda neza. So rero reka dukomeze tujye kuri Bwiza. Bwiza Instagram ye rero ifite 185,000 by'abamukurikira, akagira 493 akurikira. Abo we yahisemo gukurikira ni 493. Urumva rero ko Bwiza nawe ari mu kazi kabisa, Instagram ye irimo irakora. Bwiza rero akaba amaze gushira gupostinga amafoto cyangwa se video, amafoto na video 121. Urumva ko Bwiza mu kuba ya posting inshuro nyinshi ararusha ariwe Ariel Ways nawe akamurusha aba followers, ndetse aka yes akamurusha aba followers. Urumva ko kugeza ubu ngubu Ariel Ways ari hejuru ya Bwiza kubijyanye na Instagram. Reka rero dukomeze mbereke noneho YouTube channel. Reka duhere kuri binaroroshye tubibereke ibi YouTube channel yo turagenda tubibereka. Duhere kuri Bwiza. Yes, duhere rero kuri Bwiza. Reka tujye kuri video, duhere kuri Bwiza. Aha, Bwiza kuri YouTube afite abasubscribers 157. Ngira ngo murimo murabibona, afite abasubscribers 157. Akaba amaze gushiraho video 48. Noneho Bwiza indirimbo navuga ngo yamukoreye umuti ikaza gukundwa cyane ni indirimbo yise Ready. Ni indirimbo yakoze wenyine ndetse ayikorera n'amashusho, kugeza ubu ngubu ikaba ifite miliyoni eshatu na magana abiri. Indirimbo ikaba imaze umwaka, reka turebe rero indirimbo navuga ngo yashizeho mbere. Bwiza yatangiye gushyira kuri YouTube channel ye navuga ngo ikuze kurusha izindi, ni indirimbo yise Available. Rero ni indirimbo navuga ngo yamukoreye umuti kuko ni indirimbo kugeza ubu ngubu ifite 589, ikaba imaze imyaka ibiri. 589, ikaba imaze imyaka ibiri. Nk'uko twabivuze hejuru ko indirimbo To You, indirimbo nk'uko nabivuze, indirimbo yagize views nyinshi kuri channel ya Bwiza, ni indirimbo yagize 3,200,000 yiswe Ready. Ngira ngo iyi ndirimbo nayivugaho gato, ni indirimbo navuga ngo yamenyekanye cyane ndetse ihita ishyira Bwiza ku rwego rwo hejuru, n'abatemeraga rwose baze bemera ko uyu mukobwa afite impano. Uyu mukobwa rero wagiye akora featuring nyinshi, dore ko yakoranye featuring na Juno indirimbo bise Suja, indirimbo yakunzwe cyane nayo igira 1,700,000. Ni indirimbo imaze umwaka iri mu kazi, indirimbo yakunzwe cyane. Bwiza yagiye akora featuring nyinshi, dore nini indirimbo yagiye akorana yakoranye na Mico the Best, umuhanzi navuga ngo umu legend muri Afrobeat, umaze kubaka izina muri iki gihugu, dore ko yagiye yitabira ibikorwa bitandukanye harimo Primus Guma Guma n'ibindi bikorwa yagiye yitabira. Uyu Mico the Best rero ubarizwa muri label imwe na Bwiza, bakoranye indirimbo bise Wibeshya. Bwiza rero yagiye akorana indirimbo nyinshi haba n'Abarundi, ngira ngo murabyibuka ko yakoranye na
Daboji ukomoka mu gihugu cy'u Burundi aho bakoranye indirimbo bise Nobody Nobody Hey Nobody. Ni indirimbo nayo yakuzwe cyane igira miliyoni n'ibihumbi ijana. Urumva ko rero Bwiza ni umukobwa wazamutse neza kandi navuga ngo uri mu kazi kugeza ubu ngubu, dore ko muri ino minsi ari mu kazi. Byagora ko wabona ibitaramo ibitaramo muri uno mujyi wa Kigali ngo uburemo uyu mukobwa bwa navuga ngo ukunzwe cyane kandi ugenda agaragaza ubuhanga budasanzwe. Indirimbo rero navuga ngo iheruka kuri cano uyu umuhanzi, navuga indirimbo nshyashya yayise Tuyu ifite ibihumbi 558 nkuko nabivuze imaze amezi abiri. Nibyo ngibyo rero naba mbabwiye kuri uno muhanzi. Urumva ko ari umuhanzi frema navuga utaramara igihe kirekire cyane, kuko namwe mwabibonye ko indirimbo ngira ngo namwe mwabibonye ko indirimbo imaze imyaka ibiri. Niyo ndirimbo ya Bwiza navuga ngo yashize kuri channel ye ifite ibihumbi 589. Murumva ko nta gihe kirekire aramara muri uno muziki, ariko ibikorwa navuga ko ari byinshi. So twibuze rero, reka tujye kuri Ayeri Weizi ni umuhanzi navuga ngo umaze kubaka izina muri iki gihugu, dore ko yagiye akora icyo bita mega hit mu gihugu cyose ndetse no hanze y'iki gihugu. Indirimbo ze zagiye zikundwa. Ayeri Weizi rero afite aba subscribers ibihumbi 219, ibihumbi 219, akaba amaze gushyiraho video 38, nizo amaze gushyira kuri no channel yiwe. Ayeri Weizi rero uyu mukobwa yagiye akora indirimbo zigakundwa, dore ko umuhanzi yagiye avugwaho gushaka gukora indirimbo n'umuhanzi ukomeye cyane wubatse izina mu gihugu cya Tanzania. Akiyo ndirimbo tugayitegereza tukayibura. Ayeri Weizi rero iyo urebye channel ye, ni channel imaze kugira abasubscribe ibihumbi 219, ibihumbi 219, akaba amaze gupostinga cyangwa se gushyiraho video gushyiraho video 38. Ayeri Weizi rero iyo uje neza ukitegereza ukareba indirimbo yamukoreye umuti, indirimbo ikarebwa cyane, indirimbo ye yarebwe cyane ni indirimbo yise Away, ni indirimbo yise Away ni featuring yakoranye na Juno Kizigenzi. Indirimbo rero ikaba ifite 5,200,000, ikaba imaze imyaka ibiri. Indirimbo rero Ayeri Weizi yashyizeho bwa mbere imaze imyaka ine ni indirimbo yise Jumper Kilu X Karazu Boy from indirimbo navuga ngo igoye kuyivuga, ariko ni indirimbo yarataramenyekana. Urumva ni indirimbo yagize ibihumbi 32, ikaba imaze imyaka ine. Wibuke ko nkwibutse ko twabonye ko Bwiza we indirimbo navuga ngo yahereyeho yashizeho yagize ibihumbi 589, ndumva 589, ariko aha ngaha tubonye ko indirimbo Ayeri Weizi we yashize kuri channel ye ya mbere yagize ibihumbi 32. Ya ni indirimbo bita Boy from Mars, niyo ndirimbo Ayeri Weizi yashize kuri channel ye bwa mbere. Urumva yari featuring, nyuma yaje gukurikizaho indirimbo yise Rema Bad Commando yagize 2019. Iyo urebye rero
Algeria izindi ndirimbo ya gatatu yahise akurikizaho yayise ntabwo yantegereza ni ndirimbo yahise izamuka urumva kuva ku 2019 ugahita ugwa ku 1957 urumva ko aba ari kugenda azamuka cyane yes ndirimbo yashyizeho bwa mbere ni iyi ngiyi bise Boy from Mars. So reka turebe noneho indirimbo Ariel Ways aheruka gushira hanze ni indirimbo yise Wowe gusa ni indirimbo yakunzwe cyane kugeza ubu ngubu kwezi kumwe ifite 189,089 imaze ukwezi kumwe yes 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 iyo urebye neza rero Ariel Ways ni umuhanzi urabona ko no kuri channel ye hariho EP hariho EP imwe I think urabona rero no kuri album no kuri channel yiwe hariho EP imwe so Ariel Ways afite ijwi ryiza cyane bwiza nawe afite ijwi ryiza cyane igisigaye ni ikintu gukora cyane mukongera ibikorwa byanyu natwe tukabashyigikira tukareba indirimbo zanyu tukaze enjoyinga so nta kindi rero nababwira nuko mwakomerezaho mugashiramo imbaraga zidasanzwe muziki wanyu ugatera imbere mugakira mugatungwa n'umuziki nicyo nabifuriza reka dusozereza nga gusa turabakunda kuko hari imiziki yacu yanyura abo twubaka imiziki yanyu dushiramo so reka dusoreza ngaha gusa icyo nababwira kuraje kapsa kuraje mufite ijwi ryiza kandi mufite n'impano mukomereza aho ngaho so reka mbashimire mwe mwakomeje gukora iki kiganiro ndetse wajya hasi ugakora subscribe kugira ujye ubona ibindi byegeranyo cyangwa se izindi video tuzajya tubaha kuko buri munsi tuba dutekereza kuba ibintu biri bimeze fresh so bye bye